umusaza n'umukecuru bari mu myaka ya za 90, barimo bumva radiyo. Umuvugabutumwa arimo abwiriza, arangije aravuga ati: "Bavandimwe muri Kristo, mushyire ukuboko kuri radiyo, ukundi ku gice cy'umubiri wumva urwaye, ngiye kubasengera." Umukecuru ashyira ukuboko kumwe kuri radiyo, ukunda gushyira ku mugongo yari arwaye. N'umusaza nawe ashyira ukuboko kumwe kuri radiyo, ukunda gushyira ku mboro ye yari imaze igihe idafata umurego. Umugore we arahindukira aramutontomera ati ko yavuze ko agiye gukiza abarwayi, yigeze avuga ko agiye kuzura abapfuye.